mwakwicara tukavugana mwankotanyi ariko niba nta bwonko bukiba mu mutwe se nabagira gute nyine wenda hari urwo mugiye gupfa mutari gupfa iyo agatsiko kagira ubwonko mu mutwe hari impfu kakwirinda izo mpfu twakomeje kuzivuga hari urupfuko twakwirinda gishindura ibirenge ariko uravuga iki we President uravuga iki Ndahima wananiwe kuvuga ijambo ry'Imana wigiye mubyire unanirwa guhagarara kuri aritari ngo uyobore intama urgiye mu Bufaransa kurya amakombo y'Abafaransa uririrwa utuka udakwiye gutukwa ngwino ureba hagejeje igihugu wangegera hari ahantu kucano uramuhanda kuragwa gumeza gw'ibitaka waho waragubatse kugiwanyu mwagendaga musimbuka imigina musimbuka ibiti mutazamu uzagera no muri mabenga mu gishwa tuzarebe kuntu hameze wangegera bagana mwankotanyi uzapfa utageze ku butwari bw'inkotanyi wowe weho uzamenera he uzamenera kuna byabirabyanje ko ntabigu icyo cyomanzi wacyuze icyomanzi gihiga abantu guhera nubu urusha kuja kudadugwa mu mwa ngo Kagame yarapfuye u Rwanda rurayoborwa n'abaringa Fumureke niyo yapaza pari intwara zasiga ubutwara zasiga izina wowe uzasiga iki wamushanze niweho mbwira uzasiga iki usibana nimero umwikuremo cyeka nkubwire wa mwana Kagame napfa azasiga abana b'u Rwanda baragize aho bagera azasiga abana b'u Rwanda biga azasiga ababyeyi mu Rwanda babyarira hazima azasiga abanyarwanda bagenda kuri makadame na urya amakombo y'Abafaransa uzangere uvuga mu ngo gwawe